rwawe ariko kuganira ntago ari bibi niba naje kuganira se hari ibintu ariko rero reka nkubwire ibyo murimo mwese bariza ahubwo n'umugore uvuye harakure bariza n'umugore uvuye harakure ngewe ntabwo icyo musanzwe ushize kumenya ntitwimutse twagize gute mu bariza nta kibi na arashaka kunkubita kandi yansabanyije araje kurwana ari ufite ikosa bagifunga bagufunga sha akigorwa barafunga none umwana naguteye ngano uyu n'umwana munyamakuru hari cyo nakweretse nkubwire ejo rero nibavuga ngo buretse wamuzanye gukurikirana umugabo ashaka kundusha imbaraga wamuzanye gukurikirana iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye kwekaze bakunzi ba Manzi na Innocent TV ni souvenir nk'ibisanzwe nahagarutse cyane namaze kumenya ko sinzi mba mubyibuka ariko nagiye kinene kiracaho muribuka umupapa twasanze amaze gusambana n'uwo twakwita umukobwa cyangwa se umukobwa w'umudamu we byabaye inkuru mwese mwagiye mubibana n'abagiye mbibana mu comment muvuga ati aya ni amahano rero namaze kumenya ko n'aka kanya hari ibibazo uwitwa wa mugabo yavuze ko sinzi abibwiye witwa Valentina mbaye Valentina aramubwira ati nshakira itangazamakuru kubw'amahirwe y'imitamata akaravuga ati nawasanze agira gute amuca inyuma ndumiwe ndavuze ati si ibintu byo gucana inyuma byo muri no minsi ko numva ari ibibazo ni mu bindi byifashe gute katubageraho turebe ese bimeze bite byatanye gute ese kuki byo byabayeho ese none ni wa mugabo ngiye agahura na wa mukobwa cyangwa bafite ukundi kuntu bahuye byose nibyo tugiye kuyakurikirana kugira tube twabasha kumenya ngo byifashe gute bimeze gute icyo mbasabye nuko dutangirana kandi tukaza gusozanya ibintu kugenda neza twagiye dore mushiki wawe hano bandangiye ahantu biri kubera harimo akayira niko ndi buce mu gakorodoro kari hano kanambike ndebe menye ngo ibintu byifashe gute kanambike ndebe ati se ibintu byifashe gute ntukiremo abantu b'abandi ntagire umuntu ushyiramo w'abandi dukurira ibintu neza ikintu twose ndi guca tuyirayira ariko nyine nanjye nkomeza menya ngo bimeze bite menya ngo gahunda iri hano ni bari kugenda bambwira ngo ni kuko ahantu bambwiye nabaranorora mani ko ari mu cyaro reba inkoko ndakurahiye kandi nani mu mujyi wa Kigali ubu ngubu Kigali wigigira ibyara abantu babazunga i Kigali ngo ni mu mujyi ngo ni borora ahantu nagiye za mageragere barorora nimba ari mageragere nimba ari namaze kumva amajwi yabo ahantu nubwo ari mu cyaro ariko ni ibindi mwagiye mubona ahantu nagiye nembera za Nyagatare za Ruhango za hena hehe bibari bene bigusa narababwiye ngo isama irabasaza mwatanye no kubona abasitari asigaye bafungwa ngo bakingiranye abagore nishani hatari ntabwo wagize gute ntabwo wagize gute baje sha ameza bite boss akira piste kamaze nkubwire rero sinkwamagaye ntubibonye genda nibere ku job giye san nkora akazi kuri ibintu bijyanye mwari mutsema kumbona hano batarukaye naho ni ngewe ntago nako naje gusura abantu hanga njewe imeri iki kuri imbwa urubyumvuro musa bimeze bitewe ni fresh ariko none se tusigaye tuzana n'abanyamakuru kambwira kuko nijye kuzanyere gaje nijye kuza cyo kumenya nambara zira gwamagaye reka mbwira bizi ko jewe barimo ndikora hamwe ni rari rondo
bro ndetse nyine ndashaka kumenya kuki hano muri guterana amagambo kugira ngo ubushize naho abadusanze ntago arahanga no iki gisubizo rero uyu mugore ndaje hano usanga n'umuhungu yabizanye arimo aramukoresha utuntu tw'udukisi ntutsara gusoka cyane nkatase buretse reka nkubwire reka nakubwire wowe reka nkubwire nawe ese mugabo wawe muci wari uri kumuci ariko se ngewe ko narinje kwiganira reka nkubaze reka gomba no kungisha inama mbaratereka turaserera shaka dangana mukatasi turagirana hasi iki cyangwa wise umugore waje namushaki uretse umuntu baraca ntamoko ya mukatasi turaserera mukatasi ese busa ko numvurana umugore w'abandi ariko rero reka nkubwire ibyo murimo mwese bariza ahubwo n'umugore we uvuye harakure bariza n'umugore we uvuye harakure ngewe ntabwo angana musanzwe ushize kumenya ntitwimutse ntitwagize gute mumbariza ikintu ushaka wowe uri hano nkande ndandi hano nande wori nande wori hano ngana hano nk'umunyamakuru ndi kwishakira ukora ya radio ese cyaza ni radio nkorera njye nkora radio nkora televiziyo ukora televiziyo none uje gufata amakuru hano hano bahageze bati ariko se ngewe ko ifatira amakuru hava ijyana nawe ubushize baraje ese wowe wataye urugo rwawe uza mu rugo rw'undi mugabo uje gukora ariko byumve ko narinje kwiganirira erega kugira inama none se sinshobora kumugira inama uri kudidimanga nk'umuntu ufite icyo wikeka oya ntacyo nikeka pe nongere kamusobanurire oya ngewe ntacyo nikeka buretse rati papi urumva urumva bangura papi buretse witwa narize kuri papi ubushize jewe aho urabiza ahantu wasanze umugore afite iguta afite imve umuntu wamurenza afite ikinwa kirekire ngo nsambanye umwana we umwana we atamufata abaramwirukanye urumva amwirukanye umwana ubu ngubu nibyo asigayirirwamo ngende cyo kumenya wowe ugeze hano gute ndikubwiye ko bari hano habaye jewe umuntu arandabaye ati wa mugore ntanyuza hano ari kumwe n'ikigo cyamatuza nk'ikido wabonye kimwe gikora muri gym kiba kiraje gutya nzimanutse gutya sanga ibintu byadogere bameze na nubwo nizagera se usanze ari barimo uri kuba ngo kwisi ni ikibazo habe reka ngusobanurire ni nka zarabi oya none se kutwana nta kintu bakoze niyo naso nta kintu bakoze mumbarize ngo hano niwe ni kwande hano ari ikintu kimwe utaramenya mumbarize kunda akazi hano bwana ndimo ndakaza ubu ningu hano reka tubaze n'umugore wawe tukize urashaka iki hano nashaka kunkubita ku mugore wanjye nayimbwa ko nabisobanuye ngewe urashaka iki nge kibazo ni urashaka amakuru ushaka amakuru nta kibi arashaka kunkubita kandi yansabanyije uraje kurwana ari ufite ikosa bagufunga sha akigorwa barafunga none umwana bagufunga ndaguteye ngo n'uyu n'umwana shaka ibyo sari ukumvikana nimba uri mu ikosa gute uri mu ikosa ukanarwana ariko ntabwo ndi mu ikosa mumbarize yaramushatse rate munyamakuru naguhamagaye nako amakosa afitwe nawe we wataye urugo rwawe ariko kuganira ntabwo ari bibi niba naje kuganira se hari ikintu gipfa yishyura shango zishyura turicana mureke gushondana mani mugapfa abagore mani ibintu byo kurwana icyo nashaka icyo nashaka nuko murwana mani nk'ubu ureba ibibazo uba wateje oya nk'ubu ngubu ngewe nta kibazo giza n'umujinya agiye kwanza wanamucinya basa naramaze ariko se mani wimfata nk'umujura kuko nyine ntabwo ndi umujura so urakuta nankiri ibintu byose munyamakuru hari ikintu nakweretse nkubwire ejo rero ntibavuga ngo buretse wamuzanye gukurikirana umugabo ashaka kundusha imbaraga wamuzanye gukurikirana ikibazo ni njyewe icyo kibazo ni ibyo mufitanye ndetse njye nagutumye gusambanya umugore w'abandi umugore njye nagutumye gusambanya umugore w'abandi bafite amakuru abantu bose babibona aha ni iwawe cyangwa si iwawe ni iwanjye uriya mugore yahageze gute uriya mugore ukuntu yahageze uno ni umugore we yakwisabiye ngo wamwisabiye wambwiye ngo urushaka ko ibyo ntabwo byimvugiye ni nkagere gute ni nkagere nk'ubu ngiriye na mani muri gupfa ubusa mani
reka kurwana mani wirakara nyine kane no twitware gake reka twitware gake wirakara umva nkubwire mani reka gupfa ubusa mani mpamvu muza mwebwe bababwire mwavuga ko muri mu biti reka gupfa ubusa utamenera ibikoresho nyine urambaza iki nyine Mwino tugende amatu yo kureba aho babikoreye. None byose mbikire hanze. Nabone cyo kintu hagishobo. None byose mbikire hanze. Agira umukora. Numva. Akukora cyane mukora. Baza ku. Muzamusambana niba bashyira hanze murakare. Umugabo. Ese ni sheri wawe. Yacha kumenya urani mupfaniki. Je ntabwo bikureba. Bagiye wimwe ngo ntabwo bindeba ngiye nca kumenya. Baricanye. Ndatebuza kikasinyo. Kigwari cyane bandana bari. Mani mwagiye mani murapfa gusa mani. Reka no duhuruze kaduhuza abagabo. Ariko gifite amaturu. Semana wagiye utwara ibintu gake mani. Reka nkubwire ibintu by'imijinya ko mani leta turi mutabishyigikira mani. Reka nkubwire. Reka nkubwire imbaraga zo kurwana mani. Nyine ufite imbaraga zo kurwana. Ufite imbaraga zo kurwana. Uramugora urumva? Ase mani utwara ibintu gake. Ikintu banda cyo wani bimogi bose. Mani kandi tambuke ngene igene ngasige mu byanyu mani. Uri kujyana Nyine kanigendere mu byanyu. Wamuzana musigare mu byanyu ibyo ni ibyanyu mani none nzambigenderamo ako mani uri gukubita umuntu kandi uretse nkubwire warashura umugabo nanjye nkabunda reka ndekera mikoro nyine dore cyakigwa ndekera mani unwedurira umupira agatsinda nese urambaza iki urambaza iki urambaza iki se uri kumuna muri amugore se simana umukaritasi wase wandekwe nende kanigendere nyine kanigendere ninongeye kubona ngurikira mwari gusambana ikintu kizanira urumva uretse nzara icyo gihe wajya utukana ibitutsi nk'iby'abashumba undi warerewe shakunyicaho nishirase cya mukatasi ntabwo wicara batsinda kinzana nigunde mana urumva ufite imbaraga mana urumva ufite imbaraga kweli urakora amakosa ukanarwana mana uretse ariko tuza mana ugitwara ikintu kinzanye hano urumva bana nakugize mikoro uramugore ntabwo iri kwaka uramugore urumva ntabwo iri kwaka uretse ntabwo iri kwaka nyine ibibazo uba wateye ariko rero njyewe ntabwo umugabo wawe kunyura njyewe ntabwo ari ukumbekera njye mwakijijemo abantu ntabwo umugore ntabwo ari byo ndamunzu waramushaka se ahinjetse abariko urukutibukatasi umbaratumuza napata urumva uri kumumariza reka mabwire kintu nabahamagariye nubwo asa nushu muhabibandi kunashusha nori mwikosa none uri kurwana bro ndi kurwana gute reka nankubwire yubaha abantu nawe uyu no mugabo mugenzi wawe man umugabo ujya kwamagaza abanyamakuru ngo man ibyo bitutsi nk'iby'abashumba man wajya ubitwara reka nkubwire ata munyamakuru umva reka nkubwire reka mbwire nyine ari ukuvugishije ari ukuvugira wibite byawe reka nkubwire reka nyine nyibwira ibyo ushaka kumbwira uriya si umugore wanyu mwamubonye n'ikintu gitoje nk'uhamagara urumva nta kintu cyazangira kubona ikindi kandi nubona nta kintu ugikora wakoresha ibintu mana waza akarenge mu nimba ntacyo wikeka urarwanira kugiye kubara ratamanza wumva urumva ngiye kwigendera ibyo byose na cyane gisigaye mu nzu byose uzabara nta gicyo uzambaza haganya bike bamukatase ubundi ngo bafite icyo kintu reba ubabuza abandi bagakujya uhura ujye kumboga kujya yakabanza mubwire kubara rimwe nta n'umuntu mbona mu rugo ntabwo bazana abantu ngewe nsanya umugore nawe koboyi umukoboyi ndagasa umbarata ngewe se ngende gukomeza hariya mani banza wumve naje mu nzu yawe se wone nje kureba arahari wone izo nza gukureba se wajya woroshya ibintu bro wajya woroshya ibintu uri mu ikosa mbonye namubwire uri mu ikosa nimba utaruzi wenda ko afite umugabo ugize amahirwe umenye ko afite umugabo ahubwo ujye upanga nawe bikwigishe mani kureka kurwana atari uwanjye se washatse ryari se nuko ubijyana bigaturagura abantu mu muhanda bakapfa kujyana atari uwanjye se umva ratareka nkubwira urumva
uriya mugore ndanzuye genda we viremo haryo guhamagaye wase kwanya ureke kanu kugiye kubera hano guhamagaye n'ubundi njye numva muri gahunda zanyu man njye nende no kwicira njye reka nicarira hano njyewe none cyara ku rugo rwanjye kubera iki ukuntu bigenze comoka man uyu mwanzuro dufashe ikibazo ni bo mwanzuro mfashe uyu mugore nta kintu azongera kubona cyanjye urumva njyewe cyane ntwara imyenda mpite nta mu rugo kandi usanga data nkindi nigufura ukomeza njye sawa sigara wako gacucu uyu no kagore njyewe rwose nta kibazo wumva oya ntabwo twayikoza ariko noneho rero njyewe nari naje ahangaha bisanzwe reka nkubwire sio umugabo sio yafashe umugore akamwirukana wamwirukanye yarijyanye wakwirukanye ese yaza gufuha cyangwa yaza kumuhiga reka nkubwire sio reka ngurugero buri yifashe sio umwana wawe ari gusambana na mukuru wawe ubundi mbwira urwo wabikora ndetse wowe umugabo aragusize usigaye hano njyewe mureke mbabwire erega ntago na mukurikiye yanyica ndetse urarara hano nanone urayanyica oya ntago ndaharara ndagenda ndajya iwacu bro kamubwira akantu kamwe aya nta kintu ngo umbwire nyawe nta kintu umbwira n'undi reka nigendere man ngakomeze twigendere man kamera kujya niyenza man kuboye nyine man wincorera nk'ihene uyu wawe nta ndi mu kazi kanjye reka nikomereze sibyo tugendere man komeza nyine wincorera man komeza wowe kuro cameraman icyo kintu ndabona gifite amahano kuro cameraman